Nongeye kubasuhuza cyane mbaye ikaze kuri Mitive Inspires. Uyu munsi rero tugeze ku munsi wa kane, iminsi twayitwaye mu minsi 28 y'agatabo k'igitangaza, aho twiga umuco wo gushima no kwishimira ibyo dufite, bityo bikadufungurira amayira y'ibindi byiza byinshi twifuza. Ari ubwa mbere waba ugeze hano, wanyarukira mu mavideo y'iminsi yatambutse, wabona neza ibyaka gatabo kugira ngo nawe uze noneho dukomezanye neza uri ku murongo. Uyu munsi rero turavuga noneho ku kintu cyiza cy'ingenzi dukenera mu buzima bwacu, ikintu cyitwa ubuzima. Ubuzima nyine buno dusanzwe tubayemo, nyine muri aka gatabo tubyita ubuzima bw'igitangaza. Twabonye ko ibintu byose bitubaho, ibintu byose dufite burya bikoze mu buryo bw'ibitangaza, ahubwo rero twebwe ntabwo tubyumva, ntabwo tubibona, ahubwo tuba dutegereje bya bitangaza bindi birenze. Ubuzima bwacu rero nabwo burya ni igitangaza pe, ni igitangaza. Kumva turiho, kumva uhumeka, kumva ugenda ukumva biragenda, uratera intambwe ugashyiraho indi bigakunda, kumva amaboko yawe yafatisha ikintu ukumva uragifashe ntawe ubwiye ngo nterurira, kumva utekereza ati ndashaka kujya ahangaha ukagenda, ndashaka gukora iki ngiki ukagikora. Ibyo byose ni ibigize ubuzima. Kumva uriye ibiryo bikamanuka, kumva ugize kwifuza, kumva ufashe ku kintu ukumva kirafatitse, kumva akantu kagukozeho ukakumva, kumva uriye ibiryo bikumva birakuryoheye, kureba, ibyo byose ni ibigize ubuzima. Ibyo byose rero twebwe iyo tubireba tubona nk'ibintu bisanzwe, nta gaciro tubiha. Dutekereza ku buzima cyane iyo bwadutengushye, iyo twabibonye, twarwaye se, bwaducitse se, hari umuntu wacu wagiye tumureba twakundaga, icyo gihe ntidutekereza ku buzima. Uzarebe umuntu arwaye, niba ufite imishinga ingana gute, niba ufite amafaranga angana gute, icyo utekereza gusa uba uvuga ati icyampa Imana nkakira. Nta kindi uba utekereza, uvuga ati niba unarwaye giripe ati icyampa iyi giripe ikamvaho igakira. Urumva rero ko ubuzima ari ikintu gikomeye, tutabufite nta na kimwe twakora, nta na kimwe twageraho. Urumva rero ni byiza ibyo byose rwose kujya twicara tukabitekerezaho. Ni ukuri ndababwiye kano gatabo ndagakunda cyane, kagusubiza inyuma mbese kakaguha kwitekerezaho no kwireba, kumva wari ufite ubuzima ntacyo byari bikubwiye, wumva ugenda, wumva ureba, wumva urya, ariko ibyo bintu ntubihe agaciro, utekereze ibi bintu biva hehe, ibintu nabiguze iki, mbikesha iki. Ariko karadufasha gusubiza inyuma, kureba burya no kwishimira n'ubuzima bwacu dufite, ukishimira ayo maboko yawe, ayo maguru yawe, ubwo bwenge bwawe, uwo mwuka wawe uri guhumeka. Urumva rero ibyo byose uramutse ubitekerejeho, ugatekereza ku buzima ufite, ukumva ko ari igitangaza, burya ubuzima bwawe nabwo buba bwiza, kugenda burushaho kugenda buba bwiza. Burya iyo uba kenshi mu buzima utishimiye, wumva nyamara uri muzima, byose urabifite ariko ukumva rwose ntiwishimiye ubuzima urimo, uhora mu maganya, uhora gute, ni ukuri n'ubuzima buragutenguha. Hahandi ukubitwa n'akarwara ka buri kanya, ni hahandi ujya kumva ukavuga ati ibiriya wenda ni iby'abana batoya, cyangwa se mbese ukishyira ahantu h'ubuzima bukubihiye. Rero twige gushimira, ufata umwanya uvuga ati ndashimira ku bw'amaguru amfasha kugenda, ndashimira ku bw'amaboko amfasha guterura, ndashimira ku bw'amaso yanjye kubera ko mbasha kureba, ndashimira ku bw'ubwenge bwanjye kubera ko mbasha gutekereza, nkitekereza icyo nshaka gukora, ndashimira ku rurimi kuko njya nkumva ko ibintu bishyushye cyangwa bikonje, ndashimira ko mpumeka mu mwuka ukagenda nyine. Ibyo byose ubishimira, akantu kose kari ku mubiri wawe rwose ugashimira Imana, wumve ko ari ibintu bikomeye, kandi uko buryo tugenda dushima kurushaho ku buzima dufite, ni nako bugenda bwiyongera kurushaho, uko bugenda buba bwiza kurushaho. Bushimire uko umeze, uko uteye, burya bigenda biba byiza kurushaho, kandi n'ubuzima bukuryohera kurushaho. Rero tudatinze, uyu munsi umukoro turi butahane ni ugufata agapapuro ukandikaho ko impano y'ubuzima afite niyo ituma mbaho. Impano y'ubuzima afite niyo itumye mbayeho. Mbese ubwo ayo magambo uyandike uvuga ko nyine ubwo buzima ufite ni impano, kandi nabwo bukubeshejeho. Udafite ubuzima nta kintu wakora, nyine ntiwaba utabayeho. Urumva iyo mpano y'ubuzima twahawe niyo nyine itubeshejeho. Ubwo rero ikindi tongera gusubiramo ni bya bikorwa byacu 10, ibyo byo tubikora buri munsi, bya bintu 10 twishimira,
dushimira Imana, tugomba gusubiramo buri munsi n'impamvu tushimira ibyo bintu 10 twagezeho byiza, ibintu byiza 10 twabonye ko ari ibintu bidufungurira amayira nyine, burya iyo uhereye ku byo ufite ugashima n'ibindi biza byiyongeraho, n'undi mugisha uza utwiyongeraho, kubera ko byibuze Imana ibivuga ati uriya muntu yishimiye ibyo namuhaye, reka mwongeze, kurusha wa wundi uri kurira handi aravuga ati nibyo namuhaye ntacyo bimumariye, ntacyo bimubwiye, ntabwo ashimira. Burya nta kindi kintu nyine uba utegereje uretse kuguma nyine muri ayo marira. Rero ako gapapuro ukandike k'impano y'ubuzima ariyo ikubeshejeho, ugashyira ahantu uzajya ubona, ukavuge, ugasubiremo uvuga ati warakoze kumpa ubuzima, bwa buzima bwacu bwose uko nagiye mbivuga, tujye twicara tubushimire. Nujya kuryama rero ntibagirwe gufata kuri ka kabuye kawe k'igitangaza cyangwa cya gikoresho cyawe cy'igitangaza twumvikanyeho, wongere ushimire Imana kubw'ibyiza byakubayeho uwo munsi. Gahunda yacu no gutekereza ku bintu byiza gusa, ibibi ku ruhande muri iyi minsi 28, kugira ngo bibashe kudusubiza imbaraga mu buzima, bibashe kutuzanira, kudufungurira ibindi byiza twifuza. Ndekeye aha rero, ubwo naheje ku munsi wa 5, ariko rwose niba utarakanda hano ngo nkurikirane ukandeho, noneho nurangiza ukore comment, ushyiraho n'akarayike ku gakumwe kareba hejuru, noneho niba ufite n'inshuti uzisangize iyi video nazo zize tujye dukorane uru rugendo rwo gushima ibyiza dufite. Rero Imana ikomeze ibarinde, mbifurije ubuzima buzira umuze, naheje ku munsi wa 5.